Ndahira ko utajya kumufasha. Enda kuza. Umukobwa wanjye ntakumenera, narimenera. Tuza, tuza, tuza. Tuza, mbaza n'ikindi, mbaza n'ikindi. Umugore wawe aguciye inyuma, mwawe nk'umugabo wiwe? Umugore wanjye akanca Ko mbizi utoroshye, wakora iki? Umugore wanjye akanca inyuma, nahita nca imbere. Waca imbere bigatanga iki? Tugahurira hagati. Anciye inyuma, Iki kintu naca si imbere, ikishyira. tugahurira hagati. Bakunda uri iki? Data, muntu uri Ese kunyumva, yaba nkorera aguciye inyuma, subscribe, mwahura nkorera subscribe. Kandi uri iki? Mbese ubu reka maze mubaze Dabokira ibyo bibazo. Mbaza 900 kumva. Ibyo bibazo byawe ko bikomeye nk'iby'Uburusiya n'Ukraine, twafatiye umwanzuro tukabiburira igisubizo. Ibyo bibazo wabitekereje ute? Ibibazo rero, kubitekereza kwanjye, Mba nkumva gatanu ku kandi. Ibibazo byanjye kugira ngo mbanze mbibaze abantu nkamwe, kugira numve ko muri sere gusubiza ibibazo, Ugira ngo wumve aho duhagaze bityo n'aho tugeze numve ukuntu n'ubushishi muhagaze dufite. mu mitwe yanyu. Nibyo. Nimba Rero ndi kubategura mu mitwe yanyu. Nyine ngewe niba uje kumbaza ibyo bibazo, ujye ubibaza n'abantu batonga batagutorera mu kabuno kabo. Ngewe ntukirwe ubimbaza, hari abantu.